Karame kibwa. Bitewe n'isi aho igana, nsanze mu myaka iri imbere abantu tuzaba twitwa amazina adasanzwe. Ni ibiki ushatse kuvuga, kibwa? Amazina agezweho, abana bazajya babita amazina bitewe n'akazi ababyeyi banyu bakora. Abakora muri resitora cyangwa se utubari bazajya bita abana babo aya mazina akurikira: Zingaro Zainabu, Kabenzi Gentile, Merange Melani, Keke Serine, Kiranguzo Giridasi, Mutsingi Jean Noel, Turbo Thierry, Mubiri Marie Anne. Hanyuma abacuruzi bazaba bita abana babo amazina ayakurikira: Teveya Aline, IBM Benveni, Declaration Delphine, Rwanda Revenue Authority Aline, Magendu Gentile, Nyiranyereza Imisoro Benedicte n'abandi benshi. Ariko wa mwana we, dore narakwibyariye apo. Inshuti ya bose, 88.3 muri Fama. Reka tugaruke. Inshuti ya bose.